Habayeho umugabo rwabuze gica, maze agiye kubyara abyara ibyo ntazi. Ku nshuro ya mbere yabyaye inyombya, akurikizaho ishwima, ikibugu n'ifuku, arongera abyara igitagangurirwa, isazi n'urushishi, arongera asubirayo abyara igikeri, inkomyo ndetse n'inkuba. Nuko ibyo byo ntazi biba aho ngaho, byose birakura, bikurira icyarimwe. Bukeye bwaho ise ubibyara rwabuze gica, arasaza, atekereza kuraga abana be kugira ngo atazapfa atabaraze ubutunzi yari afite. Nuko yigira inama yo kubahamagara, arabicaranya, abashyira hamwe, arabaganiriza. Amaze kubaganiriza atangira kubaraga. Ahera ku nyombya ayiraga ubutware, ishwima ayiragira kuragira inka yari atunze, ikibugu akiragira kujya kizishokera, igitagangurirwa akiraga gutega, isazi nayo ayiraga gutata, urushishi aruraga kujya rutabara kandi rukarwana, igikeri akiraga kugomera amazi, ifuku ayiraga gufukura amariba, inkomyi ayiraga gukoma ngo icyo ikomye cyose kizibukire. Nuko rwabuze gica amaze kuraga abana be, arasaza. Amaze gusaza abana be bategura umuhango wo kumushyingura, baramushyingura. Ibyo ntazi bibaye aho ngaho, birakomeza birabana, Nkuba iragenda ijya kwiturira mu ijuru. Nuko hashize iminsi, ishwima ijya kuragira inka zabyo mu ishyamba. Nuko zigeze mu ishyamba, Nkuba iraza irakubita, irazinyaga, izijyana mu rundi rwuri. Ishwima nayo ikubitwa n'inkuba, isigara irambaraye aho ngaho. Nuko hashize umwanya, ishwima iza kuzanzamuka, irangije irazamuka ijya kubwira ibyo ntazi byene wayo uko byayigendekeye. Irabitekerereza, irabibwira iti: "Inka zacu Nkuba yazinyaze." Nuko bya byo ntazi byose biraterana, bijya inama y'uko bizabigenza kugira ngo bizajye kugaruza inka zabyo. Biribaza biti: "Ese turabigenza dute ko nta n'umwe muri twe wabasha kurira ngo agere mu ijuru?" Nuko igitagangurirwa cyari hafi aho ngaho kirimo cyumva ibyo byene wacyo bivuga, kirihorera, maze kiragenda gishaka urwego. Kimaze kurubona, kiraza kibwira inyombya kiti: "Ngwino dutabaririze inka zacu." Nuko inyombya ibaza igitagangurirwa iti: "Ese tuzagezwayo n'iki?" Igitagangurirwa kiramusubiza kiti: "Urwego ruzatugeza ku ijuru ndarufite, wowe ngwino tugende." Nuko inyombya ikora kuri bene wabyo, byose biraterana, bikurikira igitagangurirwa. Nuko igitagangurirwa cyikorera urwego, kijya imbere y'ibyo ntazi, byose biragikurikira. Kiragenda gishinga urwego, nuko bitangira kurira, biragenda bigera hejuru cyane. Bigeze hagati mu rugendo bizamuka bijya mu ijuru, biza kugira inyota. Igitagangurirwa kinanirwa kuzingura urwego, n'ibindi nabyo bikomeza binanirwa gukomeza urugendo. Nuko Gikeri irangije irabibwira iti: "Mva rero, ndabona ko mwese mwishwe n'umwuma kandi ko hakenewe amazi yo kunywa. Ngewe nsubiye hasi mvoma amazi nyabazanire, tubone uko dukomeza urugendo." Nuko Gikeri arongera asubira hasi, ajya ku isoko aravoma. Amaze kuvoma azamukana amazi, byose biranywa. Bimaze kunywa bishira inyota, birongera bikomeza urugendo rwo kurira bijya gushaka inka zabyo. Ibyo ntazi biragenda bigera ku ijuru, bisanga ijuru riradadiye. Bikomyeho byumva ntabwo ijuru rikinguka. Nuko inkomyi yari iri hagati muri byo irabibwira iti: "Nimumvire mu nzira mumbise mbereke." Iratambuka, iragenda ikoma ku ijuru. Nuko ijuru bibona rirakingutse, birangije bibona aho binyura, birakomeza urugendo, birinjira, bihinguka kwa Nkuba. Nuko bihagarara ku irembo, birahamagara biti: "Yemwe abo kwa Nkuba!" Umugaragu aritaba, araza aza nk'uje kureba abahamagaye abo ari bo. Ageze ku irembo asanga ni ibyo ntazi, biramusuhuza. Birangije biramutuma biti: "Jya kutubwirira Nkuba aze tubonane." Nuko umugaragu aragenda abwira Nkuba ati: "Ku irembo hari ibyo ntazi kandi ngo biragushaka." Nuko Nkuba arasubiza ati: "Ibyo byo ntazi se umbwira kandi ni ibiki?" Umugaragu aramubwira ati: "Ibyo ntazi ni ibintu mbonye bimeze bitya na bitya." Atekerereza Nkuba uko yabibonye, ndetse abivuga no mu mazina yabyo. Nuko Nkuba aratangara cyane arumirwa, aravuga ati: "Koko ubu ngubu ibi byo ntazi bigejejwe n'iki aha ngaha? Nari nzi yuko bitazabona amaguru abigeze aha, none bingezeho." Nuko Nkuba arumirwa cyane. Isazi rero ubwo ngubwo yo iba yagurutse kera, iragenda igwa kuri wa mugaragu waje kubireba ngo ijye gutata yumve ibyo umugaragu abwira Nkuba. Umugaragu aragenda abwira bya byo ntazi uko Nkuba abibwiye, ariko arangije arabibwira ati: "Nimuze njye kubacumbikira, nubwo Nkuba adahari muzabonana ejo." Nuko ibyo ntazi bikurikira umugaragu, biragenda arabicumbikira. Isazi irakomeza yoma kuri wa mugaragu ntiyamuvaho, kuko yashakaga kumenya neza amakuru y'ibyo Nkuba avugana n'umugaragu n'ibyo amutuma. Nuko Nkuba arangije abwira abajya kuzimanira ibyo byo ntazi ngo babishyiriremo amarozi yo kubyica. Isazi iba yaritaye mu gutwi, iraguruka iragenda isanga ibyo ntazi byene wabyo, irabibwira iti: "Rero mwitonde, bateguye uburozi bwo kutwica kandi bagiye kubushyira mu byo kurya byose barimo badutegurira, byose bari buze kubiroga, ntimubikoreho." Isazi irababwira iti: "Mwinywere amata yonyine, niyo batari buze kuroga, ibindi byose mubyihorere." Nuko abagaragu barashyashyana barategura, barangije baroga bya byo kurya bateguriye ibyo ntazi nk'uko Nkuba yabibategetse. Nuko barabijyana babyegereza ibyo ntazi, ariko ibyo ntazi byari byamaze kumenya amakuru kera, kuko isazi yari yagiye gutata yagarutse ibabwira imigambi babibereyemo. Nuko ibyo ntazi birangije byinywera amata, ibindi byose birabimena ntibyabirya. Ijoro riragera ibyo ntazi biraryama, bukeye mu gitondo birabyuka bijya kwa Nkuba, birangije birahamagara biti: "Nkuba naze tubonane." Nuko isazi ubwo yo yari yibereye kwa Nkuba, yaraye mu nzu ntiyigeze ivayo. Nkuba arangije yumvise ibyo ntazi bihamagaye, arumirwa cyane aratangara, aravuga ati: "Ibyo byo ntazi byakize uburozi bite ko bitapfuye?" Nuko Nkuba aribambura arasohoka araza ajya kubonana n'ibyo ntazi. Nuko abigeze imbere, inyombya irabanza iramubaza iti: "Ndashaka inka zanjye, wazinyagiye iki?" Nkuba iramusubiza iti: "Nta nka zawe najyanye. Dore muri benshi, nimuzigenze hose muri iki gihugu, nimuzibona muzazijyane, ndetse nzabaha inka y'uko nzaba narababeshye." Nuko Nkuba arabisuzugura yisubirira mu nzu, ibyo ntazi nabyo bisubira ku kiraro. Nuko isazi ijya kwa Nkuba kumviriza ibyo bari buze kuvuga nanone. Ihageze isanga barimo baravuga ishyamba inka zirimo. Nkuba aravuga ati: "Nimureke bizikurikire, ntibizamenya aho inka ziherereye." Nuko abagaragu ba Nkuba bati: "Nimureke bwire tubitwikire mu nzu. Ubwo se kandi birananira umuriro ko turuzi ibyananiye amarozi?" Isazi iba yabyumvise, irongera iragenda isanga byene wayo, ibibwira imihigo yo kwa Nkuba barimo. Nuko ifuku iti: "Nimwihorere ndabibashoborera, ndacukura umwobo, nitubona baje gutwika twicokemo dutunguke inyuma y'urugo, batwike inzu yabo, twebwe turaza kurokoka." Nuko ijoro riguye ibyo ntazi bigeze mu nzu, abagaragu ba Nkuba bahengera bisa nkaho bimaze gusinzira, baza gutwika ya nzu. Ifuku irangije iracukura, ibyo ntazi bibona inzira yo gutambukamo, biragenda bigwa inyuma y'urugo. Kwa Nkuba baraza baratwika, ibyo ntazi bibonye umuriro watse byicokera muri wa mwobo bitunguka inyuma y'urugo. Nuko mu gitondo inyombya yohereza ishwima n'ikibugu kugenza aho inka ziri mu ishyamba, uko isazi yari yabibarangiye. Biragenda bihageze abashumba barabyirukana. Urushishi ruti: "Rero reka nanjye njye kwibonanira na Nkuba, maze yongere atwime inka zacu." Urushishi rurakugendera no mu nzu, rusanga Nkuba aryamye. Rugeze ku musego, ruhasanga igicuma kirimo inzoga n'umuheha, rutondagira wa muheha, rugeze hejuru yawo rurahagarara. Nuko Nkuba agiye gusoma inzoga, asoma rwa rushishi rumujya mu kanwa, ruragenda rumufata mu muhogo. Nkuba atangira kumva ababara, ati: "Nsomye inzoga none sinzi ikimbabaza mu muhogo." Arikokomora, urushishi rwanga kuvamo. Nkuba arakomeza arikokomora biranga, bimuviramo indwara ikomeye cyane yo mu muhogo, urabyimba. Nuko abagaragu ba Nkuba batumiza abapfumu n'abakonikoni bo hafi aho ngaho, baza kuragura ngo barebe icyo Nkuba arwaye, kuko byari byabayobeye. Abapfumu n'abakonikoni baraza batera inzuzi, barangije bemeza yuko Nkuba agiye kwicwa n'ibyo ntazi byamuteye. Nuko barongera baravuga bati: "Nkuba kandi azabikizwa n'uko abihaye inka zabyo n'inka y'ubusa yo kubihongera, akabona gukira." Nuko abagaragu baragenda babibwira Nkuba uko abakonikoni babivuze. Buracya Nkuba atumiza inka zabyo uko zari 6 n'iya karindwi y'icyiru. Nuko urushishi rumaze kumenya yuko inka zabyo zaje, ruratondagira, rurongera rwisangira bene warwo. Ibyo ntazi bihera ko birataha, bisanga ijuru ryarasubiranye. Bigeze hahandi byasohokeye, bisanga harongeye harasubirana, inkomyi irongera iragaruka irakoma, ijuru rirongera rirakinguka, birasohoka, byongera bimanukira ku rwego, bitaha iwabyo. Nuko bihageze bihamagara abagore babyo ngo bazane ibyansi bikame. Bimaze gukama, inyombya itera hejuru iti: "Aya mata ni ay'impundu, ni jye uyajyana kandi ni jye mutware wanyu." Igitagangurirwa nacyo kiba cyiteye hejuru kiti: "Amata ni ayanjye, njyewe wabahaye amaguru abageza mu ijuru." Igikeri nacyo kiba cyahageze kiti: "Amata ni ayanjye, ni jye wagiye kubavomera amazi mwarembye, cya gihe mwari mugiye gupfa mutakibasha kugenda." Inkomyi nayo iraza iti: "Murabeshya, nimureke iby'amaguru n'amazi, si jye watandukanije ijuru? Iyo ntabakingurira mwari kunyura hehe?" Nuko isazi nayo iraza iti: "Ngaho rero, none se ko ari njyewe wabakijije bagiye kubica, nkaza nkababwira amakuru, narangiza nkabarangira n'aho inka ziherereye, ubwo muremeza gute ko amata ari ayanyu? Amata ni ayanjye, kuko ni njye wababwiye aho inka muzikura." Nuko ifuku nayo ibiraje iti: "Cyo rero nacukuye umwobo, iyo ntawucukura tuba twarahiriye mu nzu." Ati: "Ayo mata nanjye ni ayanjye, ntago mwayanywa." Nuko ishwima n'ikibugu birangije biraza nabyo biti: "Mwaratinye, turangije tuzisanga iyo zari ziri, amata ni ayacu." Urushishi narwo ruba ruraje ruti: "Nimuhave, nimuhave, murapfa ubusa mwese. Iyo ntaza kuboneka ngo ngende nige Nkuba, ntago inka muba mwarazibonye. Nijye mugabo jye warwanye na Nkuba, nkamugirira nkana, akarinda gutumiza inka zose, agatanga n'icyiru. Iyo ni ayanjye rwose, nta nubwo tuyaburana. Mwese ayo mata muyandekere." Nuko urubanza rubura gica, ibyo ntazi birarwana biracika, n'amata birayamena. Nuko mu mwanya byari biriho birwana, haza umugabo wahoze ari inshuti ya Rwabuze gica, atambutse asanga ibyo ntazi byatanye mu mirwi, birimo birarwana byose, amata byayabogoye, arabyitegereza arumirwa. Nuko arangije abijya hagati, arabibwira ati: "Nimureke mbakiranure." Nuko bimutekerereza urugendo rwose uko rwagenze, ukuntu Nkuba yaje kubanyaga, ukuntu bose bagiye bagabagabana imirimo kugeza bagaruye inka zabo. Nuko umugabo rero abijya hagati arabikiranura, ishwima n'ikibugu abigabanya inka imwe, urushishi ruhabwa inka rujyana n'icyiru, nyombya n'umutware asigarana ibisigaye. Nuko arababwira ati: "Nyombya ni umutware so yabahaye, mukomeze mumwubahe." Nuko umugabo abikiranura gutyo, birangije birongera bisubira kumvikana. Sinjye wahera hahera umugani.